kandi bizarenga ibyo bizamera nabi. Niba ushaka kugendana, hari abandi bana mwigana b'inshuti zawe ni iki? Yego Fisto yakugiriye inama mbi, ariko wakugendana na Gahira wagendana na Fisto. Kuko wenda kugira inama mbi kuko ari umwana. Basi narubwo azamerekeza ku ishuri. He? Agwerekeza ku ishuri nagiye he? Gahira aragwerekeza ku ishuri nge nagiye. Kagano ndi kubaza. Uratekereza ko Gahira azagwerekeza ku ishuri nge na dadi nubwo tutaba duhari migere yakujyana. Nubwo tutaba duhari Yozefina yakujyana. Ubu none abana nabimusabye ngo azagwerekeze ku ishuri sibyo? Hakuye umwana none. Hakwanje. Uzi ko naguna gutetejeje birenze? Uzi ko nagutetesheje birenze yanjye? Kuki utajya umenya ubwenge? Kuki utajya umenya ubwenge ngo umenye gutoranya icyatsi n'ururu? Umuntu w'umuhungu uri yarega ni umugore urabona tutangana njyewe? None se uragira abantu b'abakobwa bangana kuriya ngo ni inshuti zawe bakugira izihe nama? Ntago mbishaka kandi nizere ko wanyumvise. Na Migere naza ndamwiyama. Aho mwageze bimeze bite amakuru ko ntari mumaze iminsi mubuzeho? Aho twagiye rwose byagenze neza, ariko uretse ko burya nagiyeyo ntiteguye kugira ngo ngire ibintu bya komande ngura, nabanje kugira ngo ngende mparebe burya iyo ahantu mbere ugomba kureba ukitonda, noneho ubutaka ari bwo uzafata umwanzuro wo kugira ngo ujye kugura ibintu. Ubu rero naragarutse naje ejo bundi, ndumva nzasubira mu cyumweru gitaha. Noneho ariko nzagenda ngiye gukora komande y'ibintu. Ni byiza rwose. Hari hashize igihe kinini tutabonana rwose. Iminsi yari miremire. Nabonye ibintu byinshi byiza biri hariya mu mahanga, ari ibintu byiza cyane. Birumvikana bariya bafite inganda ziteye imbere, bafite ikoranabuhanga rirenze irya hano. Birumvikana nanjye ndaho meze neza, uretse bya bindi by'ubuzima bisanzwe, akazi ko karagenda. Ariko nari narababuze ngo mbagishe inama nyine, biriya mbafata nk'umubyeyi wanjye. Buriya nubwo nabakore ariko byagezeho birenga akazi, mbese mbagira nk'umubyeyi wanjye. Ari no minsi mfite ibibazo bitoroshye. Ibibazo cy'isakana ntabwo binyorare pe. Wowe n'ibibazo rwarageretse rwose. Buri gihe aba ari ibibazo, ni ibibazo. Sinzi mu kazi nta bibazo ngengereko mu buzima busanzwe. Urabona uriya mukobwa uriya. Ni ibibazo bya famiye? Ntabwo ari famiye cyane nyine. Urabona uriya mukobwa uriya Gahira ndera. Uriya mukobwa ntabwo ari uwanjye. Burya? Uriya mwana namusigiwe na mukuru wanjye. Mukuru wanjye yari umusirikare. Agiye kujya ku rugamba. Aramunsigira yaragahinja gatoya nanjye ndi mu myaka mike gutyo gutyo, ariko ansigira amafaranga yo kumwitaho. Rero kuva icyo gihe cyose kugira ubu nta kintu na kimwe nigeze mubwira. Urumva buri azi ko ari jye papa we. Ariko abantu babibonye nawe ugira ngo urabibona, ntabwo nabyara umwana ungana kuriya. Ntabuze aho nahera mbimubwira. Rero ndavuga ndetse umwana nzamubwira ko azahita amfata nk'umuntu w'indyarya azamfata. Mbese urumva niba naraba umubyeyi we bikageza iki gihe ntacyo ndamubwira, azabifata ate? Icyo kintu cyane ikibazo. Nta nigeze kukubwira ko icya kibazo ufite cyo nshaka ko nshaka gushaka nza kugira gutya mfata wa musore wanjye w'inshuti yanjye Chris. Urabona ni umunyamujyi we mu bintu bijyanye n'abakobwa. Mbese we azi kugendana nabo, azi. Mbese njye nihugira mu kazi. Ntabwo ari inshuti yanjye. Wowe ujye umenya n'abakobwa, fasha kuri iki kintu ugendera umukobwa nibura. Urebe ikigero cyanjye mfite cy'imyaka hafi 40. Urebe umukobwa nibura twaye dushobora kuba twakubaka tukabana. Yewe aragenda anzaniye umukobwa, ariko umukobwa yanzaniye mwana yanjye byanteye ishoke mu mutwe. Kugeza ubu ngubu sinsinzira. Mbese umutwe wanjye warashyushye.
bumve ngo nabye abindi by'akazi nakundaga cyabaye ibindi bindi umukobwa twaragiye kurya turahura hano mu kabari umukobwa ambwiye amazina yambwiye na mama we sanga mama we ni nawe ubyaragayira reka narashyushye umutwe ndavuga ni kwiri ibiki birimo kumbaho ndavuga ni kayumba ko ngiye gusaza nabi mbese mana yanjye sinzi ikintu nakora ubungubu naravangiwe pe none se kayumba karame uwo wagiye mu gisirikari yaje kugaruka cyangwa se yaguye yaguye ntabwo yagarutse yaguye ntabwo yagarutse ubungubu ndi mu bibazo noneho ikindi gikomeye kirenzeho uwo mukobwa byaje kugira gutya ibi nkuru ndende ntashye nsanga uwo mukobwa ari ku gipangu cyahomba uwo mukobwa rero musanze ku gipangu ibintu byantungwe nuko nawe yampamagaraga undi papa we ubwo namucometswe ni nande namucometswe n'uwo muhungu namubwira ngo ndangire kubera ko ngo yishakire abantu b'iminsi ntabwo byoroshye yagira ko ari ko uri papa we ubu ngubu ugiye byaranyobenyurwa ibyo ndimo nibaza niba ndi umusazi niba byaragenze bite ngiye kayumba kuva ingano ku nguko nta bintu by'abagore igeze ngenderamo uwo mukobwa ngo aravuga ngo nimuzane ngo nawe ngo nimuzane mu bana ngo nawe umwana aba nk'aba umwana nk'abandi makuru yawe uwo umva antigaye ramuzi ariko noneho ndumiwe ndamuzi yabaye iki aseka umubaze mama itwapfuye iki nuko se mwapfa iki hari undi nyoko uteze ntaco mwapfuye ibyo nta n'ibyo nzi yabaye bite habaye iki byagenze bite gusa ko yaki yambujije kubonana na antigaye ko yaki yaje akamwirukana ngaho rero emwe yamwirukaniye iki rero ndabizi se yanambwiye ngo sinzongere no kumuvugisha nanajya mpamagara sinanamwita ahubwo njyewe rero reka nkubwire mabujana ukandusha amafaranga nakabaye mugurira kanda kuko n'umurezi mwiza cyane ni umurezi mwiza cyane nta n'ibyo uzi wowe biriya bikobwa biba biri kugenda kutwana tukamubakire kugira ngo tubakureho ikintu runaka none se ejo njya gusaba imbabazi wari umuzi ariko ubundi ukankubaze wari umuzi ntabwo yazanywe hano na Migere uri kumva neza wamubonye ari Migere umuzanye ntarindi isano rikomeye cyane mwe mufitanye nta n'undi muntu wari umuzanye ari Migere uri kumva nyoko rero kukubuza uri yarakuze unarebye nabi yakujana mu ngeso mbi sindi hano yakujana mu ngeso mbi neza neza ugahinduka ikindi kintu wowe utazi ahubwo njyewe anjyana mu ngeso mbi iyo abikora mpari nari kumukora mu ntoki ntabwo mwese mwashakaga ko njya bodingi ntabwo ariwe wangira inama nkabyemera ubwo izo ngizo rero ni ingeso mbi ntuhoshe disi we mpamahora mpanagahenge nta nama yuriye abana bamubakira abantu baba bari kubirukankaho kugira ngo babaporofite mu zindi nyungu runaka wanyumvisha ariko ko nsigaye meze neza ariko rero reka nkubwire wenda nari kugusonga pe sibyo ariko nyoko ntabwo akwanga sibyo ntabwo akwanga nta kindi kintu mupfa arakwanga se ngo ngunde kukurusha arakwanga se ngo ukundwe n'undi muntu uturutse hanze arakwanga ngo bigende bite ahubwo ibyo yakubwiye nk'umubyeyi yarebye kure cyane ntabwo yakwanga ahubwo ni uko yabonye kuriya mukobwa ashobora kukujyana muke mu ngeso mbi za zindi zigahita zitari nzima kandi reba ingano yawe bati abana bamwakira abandi bose baba bashaka kubikururaho kugira ngo babakureho akato ari no gukurikira Migera akaza mbese narakubujije ahubwo mama wawe ni umurezi ndakambara data
kubundi wena nakure. Numurezi. Kandi ntabwa kwanga pe. Ntabwa kwanga. Ukuriya mukobwa nubundi ntayi. Ese kintu nakimwe gushaka rwose. Ndakambira datatake ndikira. Ah ouais. Kumvikana mbona nene anamukunze pe mbona mfite urugwiro ari umumama mwiza ariko si ubeshe ejo bundi nzishize na Joanne nenje kureba anje magize nkitana na mami wanyu nyine ari nibo ruraho ngabo ari kurebye byo kenya kiriye Yes, bise yabonaga yesa bigira ngo subire yo ngo wanje ntago hari ibiki n'ibiki ngo kandi ngo nanjye ndagiye ngo nakerewe ngo kukazi ngo ibyo skona yo ngize ubwo n'ubundi ubwande ni yarahari kandi ntabwo urumva nyine yaragiye kukazi nta kintu wapfa na meriwe ntari nta satani yepe uranye n'abasanzwe afite stress z'akazi anje naramwimviraga yarahari ari mu gikari arimo kuvuga na wa mukozi w'iwanyu yasetse ndamwumva ko hari namugeze waretse byibuze ko nanjye nje kureba tugasigarana aho gakomeza ngo uyangurika ngo nta muntu uhari ngo ugenda agenda narimo n'ukuntu yanyekeraga imbere neza akamubira akamakari bakayakira ni ukuri hari ikibazo pe nesegaya nawe rwose winda reka tureke kubishyira hirya no hino urumva wapfa ikinurira mu mama nanjye nicyo kibazo nta kibazo mufitanye ahubwo buriya wenda ushobora kuba warahageze ari kuri pressure y'akazi urumva wenda yari yarayizamu buri bucya akajya gutangira noneho gukora amanywa none se ugasanga ari muri zo stress anje kandi naramwiyumviye nijwe kwa ahari nyine wenda ni stress nta kindi kintu numva mu myaya none se niba afite stress y'akazi yamakaye bakigendera hari kibazo nyine nicyo kibazo nanjye nkubwira hari igihe umuntu atanibuka bitewe nyine na situation yarimo atanibuka hahandi mami ngewe ndakubwiye hari n'igihe nciduka mbonye agiye ku kazi yambaye siripa zo muri dushe nkagondera kuri kwirukanka ni moto maze mushyira oya urumva ntago ari we numva ko nakira na kimwe sibyo nanjye umaze kuba umuntu mukuru sibyo ijisho riri kukureba nabi niri kukureba neza ntago wariyoberwa ukuntu yanyakiriye ukuntu abonaga arimo arandeba nikamubwira ibye ni uko utaruhari uzi ko n'ibitabo nari nzaniye umwana atatuye mbimuhereza yasabye ngo ngomeze aha ngomba kubimuhereza ahubwo reka nkubwire mbabaye uze kubimurikiranira umenye ko yaba yarabihaye anje kuko ni uko intakindi kintu cyari kizanye hariya nari nzaniye umwana ibitabo kugira ngo bimufashe mu masomo yiwe urumva ariko arangishije icyambabaze atuma ntabimwihera niyumviye ko umwana ahari njye nkurikije uko bimeze cyangwa uko mbyumva nta kibazo mfitanye reka ahubwo ibyo bintu tubyihore twiganirire ibindi n'ubundi dore ntitwari tunaherukanye nyibwira andi makuru umeze neza ndandayo ntaribuka tuganire ariko mbabari muri cyane umenye ko neza ibyo bitabo yamuhaye kandi umenye neza ko nta kibazo nyafitanye na mami wawe kuko ubu ngubu no kuzongera kugira wenda abona bigiye kuba ikibazo
Inyandiko ya gahinda kanje n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye Inyandiko ya gahinda kanje